Ufite gahunda. Vayo nyine, jaho, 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 jaho. Twagiye. Jo, nguti. Ni ibiki? Nguti. Ko Njyewe mujyanye, urankwabuke. Umva sister, umva sister. Umva nkubwire. Icaraho njyewe ni 80. Kabaye. Icara njye ni 80 ku imana. Umva Kabaye. njyewe ndagutwara. Urumva? Ndagutwara, namara kugutwara nkaguha na gift ya Noheli uzaha sheri wawe. Icara. Icara. Njye nkaguha na gift uzaha sheri wawe kuri Noheli. Wowe wowe uretse ngo utiye. Umuntu ufite Iyi gift nzaguha na gift yo guha sheri wawe. Icara, icara. Ngende kwihuta, ndashaka umuntu ufite gahunda nkajya. Reba nawe wa mukobwa, reba ukuntu umeze, ari kugupfobya ngo igiceri cya 80, uri kubona uko ureba kuja kuri aka kagare ke k'umubore ngo ku mafaranga 80. Ngutiya, ngutiya. Iri gare ko ryari rituye. Satani, reka mbwire, Satani, reka mbwire, ntuze we, reka mbwire njye. Yo, yo, buvuya. Wageze ku gasima tu. Agasima n'akagera. Ari ariko uyu munsi wararanye inzara mwa. Cyane, inzara yo nayo iraranye mwana. Ya, bimeze bite? Cyane wakura umwana. Agasima wakazindukiye pe. Agasima ko nakazindukiye, nawe uri kubibona uburyo bimeze. None mwa. Yo, ni ibisazi mwana. Sha man, ibintu byabaye ku mugoroba rero byari danger. Byari danger ariko. Baba we. Muti. Karame. None se mwe kigare ryawe riri gusaza uyakorera? Ndakubwiye ngo Satani. Indaya. Indaya mwana. Kabaye. Si mwana. Byarakunaniye. Harananiye mwana, erega menya ngo muri iyi si ikigezweho ni ukwibomorera gusa, ibindi nta ni ugushyira ku ruhande. Mbega igare. None ngutiya. Ni ibikimwa. Bimeze bite mwa? Sha, amata n'ay'inka ndaga. Sha, izuba ryavuye uyu munsi, nimba turakura n'amafaranga simbizi mwa, ndabona nta bagenzi bari kuza. Ibaze ko maze icyumweru ntwaye mugenzi umwe gusa. None se nguti, Yo. uri kurya iki muri iyi minsi mwa? Sha, muri iyi minsi nyine mwana ni ukubaho bwombo bwombo nyine, tukareba uburyo urabigenza wese ko izi minsi Sha. mwana wa muntu we. Izuba ni danger, nanjye ndabona kuva mu gitondo nta mugenzi ndatwara mwa. Uyu yabaje ngo tumuheke. Uyu se? Eh. Umusista se shaho uya. Ariko Sista, ntabwo ate uratega se? Uyatega Range Rover. Wa muntu wese uramusita kuri kumubona uburyo ameze neza, atega Range Rover gusa. Niba se igare ryawe ko ndarishaje mwana? Nawe nkubwire ntabwo kubitira kuri aka gasima. Aya Ntabwo mana, nakubwiye aka ngo gasima, aka gasima. Ufite igare ryawe ariko Igare sinzi ryawe impamvu rirashaje, rirabura ibigari debu. Ngo rireke nyine. Rirabura ibigari debu. Rireke. Mbese ngutiya, iyo ukorera wajya ipantaro yaracitse. Nakubwiye ngo nyajanaga mu nda. Gusa ari umugenzi ujya ugutegara. Yategaga weho. Yewe nguti. Yo. Sha, reka ndebe ko twataka hakiri kare mwana, tukabona ko twabona yo kwiririra. Cyaza wa rugabo we, nawe uteraga umwaka, ureba igare ryanje nta no guhagarara mwana. Wowe tegaho amabuye mani rirahagarara, tegaho amabuye rirahagarara, wowe humura, tegaho amabuye ubundi igare ryawe ubundi. Ariko ubundi kanze nkwereke, je nari ngiye guhita ndirambika no hasi. Yego. Ngutiya, ibyo nakubwiraga. Nyine reka kuvuga uko nkubita. Kimano, ko warakaye cyane, byagenze bite? Uretse shaka n'ugasima, twamaze amasaha angahe nta mugenzi nawe Si nabona. kuba haciye amasaha 3 ni jyewe uri kubirenganyiriza mwa? Aha dore nguriye umukobwa. Agasura se wowe, iryo gare ry'umuntu wese niyo ryamutwara mwa? Itonde nkubwire, ba witonde, agera hano ku iseta utushe gato ndahita nkurangiza. Ahubwo ngo uti ureka jyana wa mbwa we, njyewe ntabwo wantwara wa Utangira mugenzi. no kunyita imbwa shanga usumba. Ese ngutiya Oya, ma? uri kureba Njyewe urwanda uzi iri gare rwawe rumeze nk'urw'ihene. Iri gare ry'umushage ryatwara Nuko umuntu. se wowe iri gare ryo ryatwara umuntu? Oya mani, njyewe igare ryanjye Gabanya ni ahubwo rishyashya. ryisha. Uriya musitani njyewe uramutwara mani, asa neza. Fiyanse, reka nkubwire, urukumbu urukumbu ni njyewe uramutwara. Njyewe nguti ntabwo njye nabyemera, njyewe kuva mu gitondo nza njyewe naparitse, ndaza mparika ahangaha igare ahangaha ntabwo ari uwa- Ntabwo n'igare ryawe yego. Nguti ngaho mugende umutwara icyo nze Mani, njye nincuramutwara ariko. Yo, nincuramutwara. Tuhige nincuramutwara. Ase ngo Nincuramutwara ariko. Nincuramutwara. Sista, umujyi ni turuwasa. Ni njyewe utwo ishayo niba ufite. Umva se, umva ngutiya sista. 200 gusa. 200 ni menshi, njyewe ni 100 ndagutwara. Noneho njye ni senkani. Okay, 100 twigendere. Oya, buretse, buretse, buretse. Nakubwiye. Buretse, buretse, icara sista. Nakubwiye. Icara, icara, icara sista, icara, ndagutwara ugiye kureka ngutiya. 90 aratura ukumva atari Ngutiya, menshi. wandikira Ndashyiraho umugeni. Amafaranga ibiceri 99. Ese ngutiya, wowe 90 mu mujyi? 99 se ubwo urantwarira angahe? Nyine ndagutwarira amafaranga 99. Njye, sista, twagiye ni 100. Vayo. Ni Twabona 100. wowe. Ni 100. Wowe iki ni Urantwarira igisare. angahe? Ese sista, njyewe ni 100. Ibiceri 99. 99. Ubwo nyine mpise manuka, ubwo wafite 10 kandi iryo cumu Ubwo reka nigire. Ah, nguti ibyo bintu byari Iri ngiri ndi kubona ari ufite gahunda. Vayo nyine, jaho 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 jaho. Twagiye. Jaho. Nguti. Ni ibiki? Ko Njyewe mujyanye, urankwamuke. Umva sister, umva sister, umva nkubwire, icara aho njyewe ni 80, icara. Ariko Icara, njye ni 80 Umutwe w'abagabo, twimana. urukumva? Umva, njyewe ndagutwara. Watoya. Urumva? 80. Ndagutwara, namara kugutwara nkaguha na gift ya Noheli uzaha sheri wawe. Icara, icara. Njye nkaguha na gift uzaha sheri wawe kuri Noheli. Wowe uretse ngo utiye Oya. umuntu ufite Wenda. gahunda. iyi gift nzaguha na gift yo guha sheri wawe. Icara, Icara. Ngende kwihuta, ndashaka umuntu ufite gahunda nkajyana. Reba nawe wa mukobwa, reba ukuntu umeze, ari kugupfobya ngo igiceri cya 80, uri kubona ko ureba kuja kuraka akagare ke k'umubore ngo ku mafaranga 80. Ngurarya rero itura umuntu warangiza ugatangira. Narikoresheje mwana. Warikoresheje siti, icaho ni 80, nkaguha na gift uzaha sheri wawe 80, igiceri cya 80. 80, icara. Kumvikane. Njye nkaguha na gift uzaha sheri wawe kuri Noheli. Rero ata sister, Njyewe urukumva? twagiye. Umva se. Iki se iki? Njyewe man, njye ndeka man, ndeka ndeka. Amafaranga 70 niko ndagutware. Mwasaze. Oya, ntabwo ari ugusara, rega ndi kukumanura, ntawe uri kubona uri icana Ahubwo se cyiza. murahora muri Kandi ibyo. sha ushobora gusanga tunakundanye. Aya. Ngutiya, ngutiya igare ryawe, aya, ngutiya, ngutiya. 50 ntacyo ntagukorera, icara natizere hano niho igiceri cya senkani nico ndagutwarira. Wajya Vakore ureka man. bufiya uje kuri Reka ngutiya. nigire kuri senkani, ndabona ari ufite gahunda. Umva muko, nureba neza tunarakundana, va kuri bufiya wigendera nka Ahubwo sida. twigendere niba ufite gahunda. Ese nguti uransonga aka kanya? Nari nagusongosora se ahubwo? Muri uku kwezi kwa 10 hagiye kuba Ariko si Noheli. shaho waretse ibyo ni kuri we, ariko si kuri njye. Nguti. Nkeneye kwishakisha Ngutiya, nguteze ngutiya, imbere. ushobora kuba utanga. Umva sister, icaraho n'ubuntu nkaguha na gift yo guha sheri wawe. Icara, icara, vaho ngaha, reka ngutiya, icara ngaha. Ngutiya, iri gare ryarahita, uyu muntu akora impanuka, barijyana baramufata ku mugoroba, yarayasambanye, bagufata n'akana k'imyaka 5. Ngutiya, ibyo bavuga nibyo. Ntabwo ari byo. Icara ngaha ni ubuntu sister, icara, icara. Ntabwo ari byo. Va ku igare rya ngutiya sister, icara aha ngaha ngutemwe, icara aha ngaha tugende. Ngende ndashaka umuntu ufite gahunda, ndi kwihuta. Icara aha ngaha. Kandi sister, iby'ubuntu Icara. ari bagutwarira ubuntu ukabyishyura. Aya shamani, ngenda guha na gift yo guha sheri wawe kuri Noheli ejo. Icara aha ngaha sister, icara. Oya, ibyo umuntu Icara. bitera iki? Oya, icara. Ubusambo kandi Tugende. twigende. Sister, kuri jewe. Senkani. Ehe, senka amutwara yankunze wawe. Uramutwaye? Ndamutwaye. Ngo turansongoye. Yego, Uri buze kubibona noneho. Ndabibona nyine. Urabibona? Ndabibona kabiri si. Resha ngo nuko witwa Ngutiya rero, kuri umusitari rero kuri TikTok rero witwa Ngutiya. Uretse sha nanjye ndaje nkora noneho mba umusitari noneho sha Ngutiya. Gaceza amabyeti tugende.